Turi mu isi aho abantu bagenda bahitamo ubuzima bworoshye aho guhitamo inzira nzima ariko zigoye. Hari abagabo bake rero bahitamo kugendera ku mahame yabo kabone nubwo byabasaba kwigomwa byinshi. Iyi ni inkuru ivuga ku mugabo utarigeze agurisha indangagaciro ze ngo agurishe amahame ye, yewe n'igihe byasaga naho kubigenderaho byari kumusiga wenyine adafite ijambo mu bantu cyangwa icyizere cy'ejo hazaza. Ni inkuru y'umugabo wahisemo kuba inyangamugayo, kuba umukire byihuse, agahitamo kuba inyangamugayo aho kuba icyamamare, akizera ko amahame akomeye yubaka ubuzima burambye. Niba rero ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro, ibuka gukanda subscribe. Nyaboneka koko niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro, ibuka gukanda kuri subscribe, wibuke no gukanda ku nzogera kugira ngo nituzajya dushyiraho ikiganiro ujye ukibona mu ba mbere. Ni ibanga ufishe mwumva nk'ibisanzwe, ikaba umugaragu w'ibyegeranyo n'inkuru zicukumbuye. Murakaza neza mu isi y'ubucukumbuzi, murakaza neza kuri ibanga ufishe. Nk'ibisanzwe mugiye kubana nanjye Bayizere Claudette. Ku musozi umwe wo mu gihugu kimwe hari umudugudu wari uzwi n'abantu bake ariko wubahwaga cyane kubera umugabo umwe wari uhatuye. Izina rye ryari Samweli. Abamuzi neza bamwitaga umugabo w'ijambo, umugabo uharanira kugera ku ijambo yavuze, umugabo wumva ko agomba kurinda ijambo rye kuko icyo yavugaga cyose yagishyiraga mu bikorwa kandi ntiyigeze bimubera ibyoroshye mu kubaho kwe. Samweli yakuriye mu muryango w'abakene ariko wagize ku ndangagaciro. Se yamwigishije akiri muto ko umuntu ashobora kubura byose ariko adakwiriye kubura umutimanama. Ayo magambo yacengeye mu mutima wa Samweli nk'imbuto idasaza. Samweli yize akiri muto ko ukuri kudapimirwa ku mafaranga kandi ko icyubahiro kitagurwa, kandi nanone ko guhitamo neza rimwe na rimwe bisaba kwigomwa byinshi. Samweli amaze gukura yabonye akazi keza mu kigo cyari gikomeye kandi gifite ijambo muri icyo gihugu. Umushahara rwose wari mwiza ariko igitanga sisiteme bakoreshaga yari yuzuyemo ruswa, akarengane ndetse n'uburyarya bukabije. Abayobozi bacyo bamwigishije ko amategeko agenga icyo kigo agomba kubahirizwa n'uwo ari we wese winjiye muri icyo kigo. Ariko igitangaje, ayo mategeko Samweli ubwe ntiyigeze yagenderaho, ntiyigeze ashimisha Samweli. Aya mategeko harimo kureka imibare, kwakira ruswa no guceceka mu gihe cyose ubonye kitagenda neza mu kazi. Umunsi umwe bamuzaniye dosiye yagombaga gusinya, baramubwira bati Samweli, shyira umukono kuri iyi dosiye, ni wowe wenyine ufite uburenganzira bwo kuvana ibi bicuruzwa muri iki kigo. Samweli yararebye areba neza dosiye, ayisoma neza yitonze, abona harimo kwiba rubanda. Samweli nk'undi muntu wese yatekereje ku muryango we, ku bukene yari avuyemo, ku mafaranga yari akeneye, ariko yumva ijwi riri mu mutima we rimubwira riti ntugurane ejo hawe uyu munsi. Atazuyaje rero yanze gusinya kuri iyo dosiye, yagushyiraho umukono we. Bidatinze cyane icyemezo yafashe cyatumye abura akazi ke. Ubwigunge n'amagambo yo kumukina ku mubyimba kuko yirukanwe mu kazi byamushenguye umutima. Inshuti ze nyinshi ziramutererana, zimutera umugongo. Bamwe bakamuvugiraho bamuseka bati burya koko amahirwe nayo araguhunga iyo aje ugatera inyoni. Nubwo ibyo byose byabaye kuri Samweli, yakomeje kuba umugabo w'ukuri mu bwigunge. Yatangiye gukora imirimo iciriritse, yemera gusubira mu mibereho iciye bugufi, ariko umutima we wari ufite amahoro. Yajyaga yibwira mu mutima we ati amafaranga, ubutunzi birashira, ariko umutimanama wangiritse ntusubirana. Iminsi yaje kwicuma. Samweli nk'abandi basore bose yaje gukunda. Akundana rwose n'umukobwa mwiza cyane witwaga Rehema. Yamukundaga atiyemera kandi akomeza no kugendera ku mahame ye. Haciye iminsi, imiryango ndetse n'abandi bose bazi Rehema
bamenya ko Rehema asigaye akundana na Samweli, bamushyira ku gitutu koko, bamubwira amagambo akomeye kandi akomeretsa. Uzi n'ikindi, twashyingira umukobwa wacu umugabo utagize icyo afite, umugabo udafite amafaranga, udafite ubutunzi, n'ubwo twifuriza umukobwa wacu. Rehema akimara kumva ibyo byose yibuka urukundo akunda Samweli, azenga amarira mu maso, ariko yibuka ko ntacyo yagurana umuryango we. Yegera Samweli amubwira mu ijwi rituje ati, ndagukunda ariko sinshobora kuguhitamo njyenyine, umuryango wanjye niwo mfite gusa, bityo rero ubwo twakundanye bidashoboka. Samweli kuko yubaga ibyifuzo bya buri umwe wese, yaramurekuye, amurekura atamuvunnye kandi atamubabaje. Yamenye neza ko urukundo rudasaba kugurisha amahame ndetse n'amarangamutima y'umuntu. Mu bwigunge bwe, Samweli yatangiye gufasha abandi, yigisha abana ku buntu nta kiguzi. Mu bushobozi bwe bukeya, yageragezaga gufasha abageze mu bibazo, akabwira urubyiruko ko kubaha amahame ari urugendo rurerure kandi rufite icyerekezo. Yabaye umucyo muto ariko uhoraho. Burya kuko ngo amahirwe y'umuntu baragendana ntawe ajya amusiga. Nyuma y'iminsi mike cyane muri cya kigo yakoragamo, haje kuzamo ibibazo bikomeye kuko buri wese wakoragamo yakururaga yishyira. Abayobozi barahanwa, buri wese wakoragamo yagezweho n'ingaruka zabyo. Izina Samweli yari yarasize muri icyo kigo niryo ryatumye yongera kugirirwa icyizere. Baje kumubera urufunguzo rwo kongera kubona akazi mu kigo yahoze akoramo. Yaje guhamagarwa n'urwego rukuru rwo muri icyo kigo rumusaba ko yaza kuhakora. Bati dukeneye umuntu wizeye, umuntu twashinga ikigo cyacu akakiyobora neza mu kuri no mu bwisanzure. Samweli akibyumva yarishimye kuko nk'umuntu wari ukeneye akazi, ariko igitangaje nigeze ashimishwa nuko abonye intsinzi y'akazi, ahubwo yashimishijwe nuko atigeze agurisha amarangamutima ye, atigeze agurisha indangagaciro ze. Yahawe inshingano zo kuyobora icyo kigo, yakiyoboye neza mu mucyo no mu kuri no kubaha abantu. Abantu batangiye kuvuga bati birashoboka kugera kure ariko udatwawe n'ubuhemu. Hashize igihe gito cyane atangiye akazi, Rehema wa mukobwa bahoze bakundana yaje kumusura no kumusaba imbabazi z'ibyo yamukoreye. Samweli akimubona yamwakiriye neza, amwakira amusekera cyane ati humura cyane, humura kandi utuze rwose, twese twigira mu byo tubona mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ikindi kandi amafaranga, ubutunzi ndetse n'ibindi byose birashira, ariko izina rigasigara. Ikindi kandi uwubaka ku rutare kandi akoresheje amahame ye, aba yubaka ikintu kitazasaza. Rehema yageze imbere ya Samweli, umutima we wuzuyemo amarangamutima menshi. Yari amaze imyaka amurebera kure, yumva inkuru ze, yumva uko yabaye icyitegererezo mu bantu benshi, ariko umutima we ukamucira urubanza. Yamurebye mu maso ye harimo kwicuza n'agahinda kenshi, nuko aravuga ati Samweli, naje nsaba imbabazi, sinagize ubutwari bwo kuguhitamo igihe byari bigoye. Nahisemo umutekano wanjye n'umuryango wanjye aho guhitamo ukuri. Samweli yumvise ayo magambo araceceka, ntiyamuciye mu ijambo, yewe ntiyanamucira urubanza. Yaramurebye amwenyura buhoro, aramubwira ati Rehema, ntugatinye kandi ujye umenya ko ubuzima bwigisha buri wese mu gihe cye. Rehema ikiniga cyaramurenze, amarira amuzenga mu maso, nuko aramubaza ati ese ntiwigeze umbabarira? Samweli nuko aramusubiza ati nakubabariye kandi rwose nakubabariye kera, uburakari ntibwigeze bubona umwanya mu mutima wanjye. Icyantwaye umwanya si ukukureka, ahubwo kwiyakira nibyo byansegeshe binzengereza umutima. Rehema yakomeje agira ati ntakubeshye rwose, ubuzima nahisemo ntibwigeze bumpa amahoro namba.
ubwo kandi Rehema yari yarashatse umugabo ufite byose, umugabo ufite imitungo bigaragara, ariko Rehema mu mutima we ntigeze agira amahoro. Yakomeje agira ati mu by'ukuri ntamenye bitinze ko agaciro k'umugabo katari mu byo afite, mu mitungo afite, ahubwo kabarirwa mu byo atekereza, mu byo ahagazeho, mbese agaciro k'umugabo kagaragarira mu ntekerezo ze. Samweli yarumvise maze aramusubiza ati icy'ingenzi ni uko wabyize, kandi nawe ntugakomeze kwihana cyane, ahubwo ujye ukura isomo mu byo wumvise. Rehema mu mutima we yifuzaga neza kumenya niba icyizere cyo gusubirana na Samweli kigihari, ariko Samweli yaramusobanuriye mu magambo atuje ati hari abantu muhura nabo mu buzima bwawe kugira ngo bagufashe gukura, si ngombwa ko bagumana nawe kugera ku mpera. Yakomeje amubwira ko umutima we utekanye kandi wubatse ku ndangagaciro, ku murimo ndetse no ku ntego. Ntiyari akiri wa musore witeguye kwiyibagirwa ngo ahitemo urukundo rutiteguye kumuhitamo. Rehema yarahagurutse gusaguruka mu mutima we huzuyemo intimba n'agahinda kenshi, nubwo yari abonye ko igisubizo kitari icyo yifuzaga, ariko yari abonye ikiruta ibindi byose, amahoro n'ukuri. Mbere yo kugenda Samweli yaramubwiye ati Rehema jya uhora wibuka ko guhitamo amahame bitinda kukugeza ku ntsinzi, mbese ku musaruro, ariko ntibikaguca intege. Jya uhora urinda amarangamutima yawe, uyarinde icyo ari cyo cyose cyatuma ahungabana. Nuko Rehema aragenda, ariko agenda atari nk'uwaje gusaba imbabazi gusa, ahubwo nk'uwaje gufata isomo, kuko yari amaze kwiga byinshi. Nuko Samweli akomeza urugendo rwe nk'ibisanzwe, akomeza kuyobora mu mucyo, gufasha abandi no kuba urugero rwiza, nk'uko umuntu ashobora gutsinda atanesheje agaciro n'indangagaciro ze, mbese adatesheje agaciro indangagaciro ze. Inkuru ye ntiyabaye inkuru yo gutsinda byihuse, ahubwo yabaye inkuru yo gutsinda kandi biharaniwe. Maze abantu babonye Samweli bakagira bati burya koko hari intsinzi igaragara mu byo umuntu atunze, hari n'intsinzi igaragarira mu marangamutima y'umuntu, ariko umugabo ugendera ku mahame ye atsinda n'igihe ntawe umureba. Rehema amaze guhaguruka ngo agende, yageze ku rugi ahagarara umwanya mutoya, yiyumvira ahumeka cyane nk'uwari uremerewe n'intimba yose yari atwaye mu mutima we. Yongera guhindukira areba Samweli aramubwira ati Samweli, hari ikintu ntigeze nkubwira, mbese ngo nkwereke? Samweli, igihe nagusize sinigeze mbasha kongera gukunda mu mutima wanjye. Nabayeho mu buzima bufite byose nifuzaga, nabayeho mu buzima ababyeyi banjye bifuzaga ko ngomba kubaho, ariko mu by'ukuri nabayeho nta munezero mfite mu mutima wanjye. Samweli yumvise ayo magambo amera nk'ukubiswe n'umuyaga, mbese amera nk'uhushywe n'umuyaga mu mutima we. Nuko aceceka umwanya muremure ariko utarambiranye cyane. Uko guceceka kwa Samweli si uko atakundaga Rehema, ahubwo nuko yari yarize gukunda atitaye ku byakangiza umutima we. Yaramwegereye buhoro amubwiza ijwi rituje ariko ririmo uburemere ati Rehema, rero urukundo rurica, ariko amarangamutima ndetse n'amahitamo akarurusha. Ibyo twahisemo byaratwigishije nubwo byatubabaje. Nuko Rehema akibyumva amarira muzenga mu maso kugeza nubwo ashotse ku matama, hanyuma aravuga ati iyo nza kugira ubutwari nk'ubwawe wenda ubu mba ndundi muntu. Nuko Samweli aramwegera amuhanagura amarira aramubwira ati ntukirenganye cyane, ubuzima ntibusaba gutungana ahubwo busaba kwiga. Nuko Rehema yengera kumubaza mu ijwi rituje kandi rihindamo umushyitsi ati ahubwo se hari undi muntu uri mu mutima wawe? Samweli amusubiza neza atuje ati nta wundi muntu uri mu mutima wanjye, ahubwo hari amahoro kandi sinzongera kuyagurisha ukundi.
nubwo iryo jambo ryakomerekeje Rehema ariko ryaranamukijije. Yamenye neza ko kuba yarabuze Samweli atari cyo kintu cyonyine yabuze mu buzima bwe, ahubwo yamenye neza ko yatakaje umuntu w'ingenzi, mbese yatakaje amahirwe yo kubana n'umwe, yo kubana n'umugabo wubakiye ku rutare, wubakiye ku mahame ye. Rehema yaragiye ariko agenda adashaka guhindukira, kuko yari azi neza ko aramutse ahindukiye umutima we wari kongera gusenyuka, wari kongera kuzuramo agahinda n'umubabaro. Samweli we yasigaye ahagaze yiyumvira, atekereza ku byo amaze kumva, yitegereza neza uko igicucucucu cye kigabanuka mu nzira. Samweli yasigaranye agahinda kenshi mu mutima we, ariko ntiyigeze yumva kwicuza mu mutima we. Yaribwiye mu mutima we ati, gukunda ntibinsaba kwiyibagirwa, kandi guhitamo amahame byanyujije ku undi muntu ntashakaga kuba. Kuva uwo munsi Samweli yamenye neza ko ari intsinzi itari iyo kongera kubona uwo wakunze, ahubwo intsinzi ari iyo kugumana n'uwo wiyemeje kuba we. Iyi nkuru iratwibutsa ko intsinzi nyakuri idapimirwa ku mutungo ufite, ku byo utunze byose, ku mwanya cyangwa ku mashyi abantu bagukomera, ahubwo ipimirwa ku ndangagaciro umuntu yagumanye mu bihe byari bigoye. Samweli yerekanye ko kugendera ku mahame atari ubugome ugirira abantu, ahubwo ari ubutwari bukomeye. Nubwo yagize ibihe byo kubura akazi, gucibwa intege no gusigara wenyine, amaherezo amahame yamuhesheje icyubahiro, amahoro n'izina ritazazima. Uyu ni umwanzuro w'iyi nkuru. Reka turebere hamwe amwe mu mahame cyangwa se amwe mu masomo iyi nkuru yadusigira, amwe mu masomo yahindura ubuzima. Isomo rya mbere twakura muri iyi nkuru ni uko indangagaciro ari umutungo udasaza. Ikindi kandi, kwanga ikibi bishobora kugutwara byinshi ariko bikakurokora byinshi kurushaho. Irindi hame rya gatatu twakura muri iyi nkuru ni uko kubaka ukuri bifata igihe kirekire ariko ukuri kudasaza. Ihame rya kane twakura muri iyi nkuru ni uko icyubahiro nyacyo kiva mu kwihangana. Nyaboneka niba iyi nkuru wayikurikiye ukaba ugeze ku musozo, ndakwibutsa ko wakanda like ndetse ukaba wadusangiza n'igitekerezo cyawe.